Fresh. Maniga maniga zo. Ni meza garafuri. Bigwaye bigwaye. Mbona umeze neza umuntu none bamukuye he? Ntabwo nzi se ngewe. Yeee, ariko urashya. Ye banyita man ndarapa. Urarapa? Eh, ibabi ryahungutse man. Ese muvuye? Okay, ibyo tubireke. Papa Kesi arahari? Papa Kesisi uruwaye kugira ngo umubwire ko ahari. Papa Kesi. Oya, wigenda mu ibyo ngibyo, dushaka Papa Kesi, ni ibyihutirwa. Papa Kesi arahari, murabaye mumbwire murabaye Okay, saa kuba kwanza. ahari birahagije. Eh? Birahagije. Abana mumbwire murabaye kwanza. Oya. Ntabwo mbahakari ngo mwinjire Papa Kesi. Mumbwire muvuye muramuzi murazira. Tuje kureba Papa Kesi, dufite ikibazo. Mike. Yo bro. Aka kana urakibuka turi gukora troko ka Diane? Kakadege se? Aka kana buriya ndaje nkubwire ibyanjye nawe. Wirwanyeho. Ya. Karansuraga nk'agateka umuceri, ifiriti. Man. Karangiza kakambwira ati: "Oya, no," ati: "Bubyihoreye," ati: "Bubyihoreye manze nkwereke." Mbaze ati: "Ni ibiki?" Yamanze akakanyereka. Ngaho si bimbwira. Hasi hejuru, hasi hejuru, hasi hejuru, hasi hejuru, hasi hejuru. Petit frère kufite usakuza. Salama. Ah, fresh se? Neza bite Mike? Ni wane. Neza. Ndakubona. Harimo muganira. Eh, shamani mpeti uraduhozahoza. Ahubwo rero Mike, Yo. hari akantu nari maze iminsi nibaza man. Twagiye kubona tubona utuguye hano ghetto. Njye na petit frère. Ariko nyine ndabona nta gahunda yo gucomoka ufite. Dushoneshe ukuntu bimeze. Nase abasa muzi ukuntu bimeze. Njyewe nyine ukuntu zesitaye. Nikomye umwana wa grand frère. Mugeze ibicu none umwana aranatwita tu. Eh, uraregeye kabisa. Nyine murumva nanjye naje kubavaho nyine gitumo nyine nk'amaji yanjye. Ayo ngaho wari umaze iminsi ukorera se? Mani we mutuje tu nyine bidatinze tunamuzana nanjye nk'icomotse tunsigaho abagabo, ariko situation ziri hano hanze nyine ku buzima bwanjye mani ziri kuri level yo hejuru tu. Umwana angana iki Mike? Sha ni akana nyine ni agatine nyine unarebye ariko kamere kari size ukuntu. Niba biragufite. Tugwamo. Niba biragufite wowe ubwo ye. Gusa uriya umwana namwe naramuye bati ndabatereka nirengagiza nubwo ari umwana wa mukuru wanjye byo kuyinagamo nyine. Noneho uragira batujyanane nawe Mike. Ntabwo uzatujyana mani, murabizi ko mu bitekerezo mba ndi hejuru cyane. Ya Mike rero iki kintu rero ikintu ndumva tugomba kukivugaho ibindi birenze Mike. Nanjye ngize ubwoba ya moto y'umurigu yanyuraga aha pe. Ufite ubwoba bwose wakoze iki? Ko ari njye ufite ibyo nakoze umukoresheje. Baramufata. Ni icyumweru kimwe Baramufata. mani, ni icyumweru kimwe nimworoshe. Barahamenya. Muri amaji yanjye simubizi ko ajya kwitanaho se. Icyumweru ni kinini Mike, icyumweru ni kinini hano hanze ibintu bimeze nabi. Ni icyumweru kimwe ntabimeze nabi, ngewe nzata mbacomoka n'ubundi murabizi turaza tugakora ibyo dukora ngiye nyicomeka. Turi amaji yawe ariko kuba warakanze akandi akandaye aho sindi kumwe nawe pe. Nzikupe se. Mike aho ngaho Oya, nzikupe. birarenze Ibyo kabisa. nakoraga byose mbishyire hasi. Aho ngaho birarenze kabisa, twashaka ukundi kuntu tubiganiraho ariko urumva ko birenze Ushaka ko kabisa. tubiganira nibe murushaho ko tubiganiraho ngo mumbwire. Mike njye ndumva rero ndumva kwanza wabanza ukaducomoka kabisa. Ntari nyine ndabacomoka nyine murandaburije. Eh, wabanza ukaducomoka ukabanza Ariko nanjye nizere, oya, nanjye nizere ko utazongera kumpamagara ngo n'iki n'iki ngo habaye iki. Ariko rero nawe ntabwo Oya, wajya gutyo bwawe gusenyera ibintu byose. Uri umwana wamunkorera ubufumu. Ntabwo None se wajya twe tuzi yuko wafashe akandi akandaye ibyo twari Banza tubizi utuze ariko. Ko tubimenye ubu. Banza utuze. Ahubwo isi iragufite. Ikibazo isi burya Iragufite isi wowe. nyibamo ntabwo ifite nyine. Buri cyangwa mbashoneshe inzima sibyo? Ngiye kubakaragutura undi mucice iki kibazo. Ntabwo ibyo bikureba. Ibyo ntibikureba tu, ujye ku ruhande. Ariko papa Kesi, noneho uyu mukozi yasize. Uyu mukozi. Oya, aba bagabo papa Kesi, ariko aba bagabo ntabwo byumva. Papa Kesi, papa Kesi. Uyu muzamu wamukuru. Wamukuye he? Rwose nimunyihanganire rwose, uyu muzamu wanjye. Boss, Uyu muzamu wanjye. boss, me Ariko ni karibu. Messi iko kweli. Bado hapa nanisukuma hivi hivi. Naona unanikamata, unanisukuma. Sasa wewe haujue kukamata wageni. Wageni mimi najua bakamata, me bamenikwa sibajuu. Ni karibu bavandimwe. Ni karibu rwose, ni karibu. Bose, ariko abo akaba gaciyemo. Ile sio mgeni, wale haiko wageni wale. Tuko wageni. Mie mumeninumiza, mie siwezi watikie. Ah, uyu muzamu. Yawa, karawundi aho ngaho ni neza sawa, ubwo nyabwo. Aho ni sawa kabisa, noneho mayi. Ariko ntutinde wa. Nta byo gutinda. Bya bindi byawe bimeze nabi, man. Nta bivate ngo bya yindi byanjye nari mutura. Nicyo njya kwemerera, man, uko nawe ujya ukora udufuti, ariko nicyo nkwemerera, man, ngo hagasi ni dani. Ariko isi iranagufite. Nta sha wa munyarwanda wacu, ko nawe wirirwa ndakuzabona. Cya petit frère gikunda gutegana iminsi, ntukiteho, man. Gerayo, man. Petit aranywa kamwe ko dufite n'ikiburi. Ariko ibyo kamureke. Karibu sana. Sawa, sawa. Ni karibu. Star, star. Karibu rwose muri sanga. Murakoze cyane. Mbega. Ndi kubona se muri uru rugo urimo wenyine? Oya, n'abandi barahari. Mama Kesi, chérie. Amazamu kabisa. Umuzamu. Amazamu uzamuhindure. Uriya muzamu Afite rero. amanyanga, afite amatatizo. Uriya muzamu njyewe nabagize ikintu nzakora. Uriya muzamu yansabye akazi agakeneye. Ishati ya David. Ratwishe kabisa, ratwishe, ratumaze, ariko ntacyo. Ariko ndaje mukosore, natareka ziriya nzoga ngomba kumusezerera mu kazi. Petit frère, ibyo tubyihorere. Umerewe ute? Amakuru y'iminsi? Mbo ndashima Imana, turi bazima. Rwose urebye muri rusange turi aho turahumeka. Mumerewe muteze? Mbese urebye muri rusange. Ndabona amaso yawe adakeye muko nabisanzwe muzi. Aya. Mfite ikibazo, kandi mfite ikibazo gikomeye, bavandimwe. Tubwire, nta kibazo, turakumva. Ntaba aricyo numvishe kiri kuvugwa hano hanze? Oya, ahubwo ikibazo mfite sinzi icyo wumvise. Urabona hano umukobwa wanjye Kesi. Kesi. Ntabwo bimeze neza buriya, kandi murabizi ko iyo ibintu bitameze neza namwe mufite ingo. Arwaye? Ararwara, ntutubwire. Niyo arwara nari kumujyana kwa muganga. Nzi ko. Ariko mama Kesi ntawe uri muri uru rugo? Mama Kesi araje. Urumva erega nawe ntabwo bimeze neza. Urabona nagiye kubona ntabwo bimeze neza ibibazo. Kesi muri iyi minsi aratwite. No. Gutwita ari ikibazo? Gutwita ntabwo ari ikibazo. Kitaba ikibazo se yarashatse? Muraho. Ah, mama Kesi, ah, wow, muraho. Mama Kesi, amakuru? Ni meza. Oh, gira abana. Yego. Ndishimye. Mbese muri make murabona ngiye kubona nsanga umwana mu rugo aratwite. Ntabwo byumvikana. Ninde waba byose bibaho? Byarabaye, nasanze atwite. Gusa aho bibereye bibi bikaba byarambereye n'umutwaro ukomeye, ni ukuntu nasanze ari ishyano. Oya. Ariko Kesi, reka nkubaze, kunzi ko mu rugo umuntu hari izamu na murumuna wacu, iyo nda yaba yarayivanyije? Bo, ibyo ntabwo byaba ari ikibazo. Hano hanze hari uduhungu twinshi tugenda dushukashuka abana cyangwa se ibigabo, ntawamenya. Ahubwo byaba bimeze bite? Ese umuntu wamuteye inda umwana ungana kuriya, uwo muntu muramuzi? Ariko mama Kesi, kutakiye abashyitsi ubundi byagenze bite? Gusa nta kintu gihari. Okay, ibyo mube mubiretse, tubanze dukemure ikibazo. Bo, ahubwo mutubwire umuntu waba yaramuteye inda, mwaba mumuzi? Kuduterera umwana inda, umwana w'imyaka ingahe? Umwana wanyu? Oya, ndavuga umwana wacu bamuteye inda. Wanyu? Ya. Cyangwa umugore wanyu? Ariko none se umugore wacu bateye inda ni None se None se Kesi abaye umugore wacu? Mama Kesi, ko umuntu udafite mood, udashaka gusubiza, ndumva uvuga amagambo aterekeranye, bimeze bite? Ubundi niba uwo umwana afite ikibazo, wagombye kuba ubizi. Ndabizi nyine. Ariko mama Kesi, byibura ntabwo wagerageza ukubana n'abantu turi kumwe? Nabashubije. Ariko witonde, amagambo uri gukoresha si meza, please. Mama Kesi, gerageza kubishira umujinya, ahubwo mutubwire uko ikibazo kimeze. Twe ntabwo tubyumva, ntabwo twumva ukuntu uwo batiye inda ari umugore wacu kandi ari tuzi ko ari umwana wacu. Ibyo bintu byaba ari ibiki? Udusobanurire. Ukoresheje imvugo ibabaje. Bavandimwe rero, Yego. muri bakuru banjye. Turabyemera. Kandi ndabubaha, ariko ikibazo nahuye nacyo hano cyandengeye kuba ikibazo, ahubwo cyabaye indengakamere. Kesi afite imyaka 16. Yarayigejeje se buriya? Ari kubura amezi 3, haburaga amezi 3. None ikibazo nahuye nacyo rero gitumye binkomerera birenzeho. Ariko wavuze ukagurisha ku ijambo, ibyo byose byo ucisha hirya no hino ni ibizenga mu magambo. Natatubwira uko ikibazo giteye muri uru rugo. Mike niwe wateye. Non, c'est pas possible, ntabwo byumvikana. Mike? Mike. Murumuna wacu. Mike ugukurikira umuvandimwe? Bucura mwamama. Ntabwo byashoboka. Ibyo ndi kubabwira ngo byarandenze, bavandimwe. Komera cyane. Ni amahoro? Ni amahoro. Dufite ikibazo mu mudugudu wacu. Hari umwana w'umukobwa wo kwa Papa Kesi, ubu ngubu yaratoranyije. Ariko dufite amakuru y'uko uwo mwana w'umukobwa bashobora kuba baramufashe ku ngufu. Uwo mwana w'umukobwa rero ubu ngubu ntabwo tuzi iyo ari. Muga twabigenza gute? Ubuyobozi se bwaba bubizi? Muga ntabwo babizi, niyo mpamvu mujye kugira ngo mungire inama. Uwo mwana angana gute? Ntabwo uje imyaka y'ubukure, afite imyaka 16. Ibyo bintu rero birasaba ngo mutange amakuru, umuyobozi w'umudugudu abimenye, ku kagari babimenye, muri RIB babimenye. Yabuze se byagenze ute? Hari ese wabo ubaho mu rugo. Yego. Ndakeka ko ariwe waba waramufashe ku ngufu. Se wabo? Yego. Arangije se aranamutorokana? Oya, umwana yatorotse wenyine, ntabwo tuzi iyo yagiye. Ubwo rero birasaba ngo amakuru atangwe, namara gutangwa uwo mwana ashakishwe, namara kubona uwo mwana kuboneka bamujyane mu nzego zibishinzwe, Isange One Stop Center, amakuru atangwe hose no muri RIB, bakurikirane uwo mwana, kuko ibyo bintu ntabwo ari byo. Iryo hohoterwa rwose si byo, kandi nabo bandi biha gutanga ruswa ntibabyemere. Hari ukuntu bayiha gutanga ruswa ngo umuntu uko ari imiryango, ngo ni se wabo, bakabihishira. Nimubyemere rwose, mujyana mubikurikirane ku buryo bikorwa neza, sibyo? Ni ukuri nimwemere ko hari ikosa rikorwamo. Nanjye noneho ndababaza. Akaba aribyo mbona byazanye isura mbi mw'uru rugo, mukaba mutameranye neza, mwari mumeranye neza. Turumva byamera neza gute? Byamera neza gute? Byashingira kuki? Ikibazo kiri hagati yanjye nawe gute? Ariko nawe uri muri famille bamagesi, ntukikuremo ngo cyawe ngo Ikibazo cyabaye, ni ukuvuga ngo ikibazo cyakubayeho cyabaye twese muri rusange mu muryango. Oya. None se ubu ni ishema, ni ishema dufite nk'umuryango. Mama Kesi. Ko Ngaho mubwire nyine, nabyumvise, murakoze. Ngaho mufate umwanzuro. Jewe reka ntange umwanzuro. Umwanzuro ni ugushaka Mike agafungwa. Cyane rwose. Byose ni ibi. Oya, ntabwo ari byiza ko bamufunga. Ikintu cyihutirwa kurusha ibindi byose ni uko bamufunga. None se twaba dukemuye iki? Kesi ni umwana wacu, Mike ni murumuna wacu, ahubwo twashatse ukundi kuntu tubigenza nk'umuryango, ariko Mike ntibamufunge. None kuko icya mbere Mike ni murumuna wacu, Kesi ni umwana wacu. Nese urumva nibafunga umuvandimwe turaba dukemuye iki? Ahubwo dushake ukundi kuntu tubigenza. Umva rero, niba ibyo urimo kuvuga ubihagazeho, sibyo? Yego. Urimo kuvuga ngo ushake ikintu kimwe, nta wundi mwanzuro hano ushaka. Bafate Mike bamufunge, nta bindi nshaka. Mama Kesi, ndagushyigikiye. Njye ntabwo mbishyigikiye. Ibyo bintu twabikora ntabwo twabishyigikira kamere. Ese urumva bibaho? Ariko Petit Frere, mpamvu ki utabishyigikira? Mike yarafashe umwana uri hasi y'imyaka 16 akamutera inda. Yego yamuteye inda, ariko ni murumuna wacu. None tukomeze tugendere mu mafuti, mu mafuti, ngo ni ukugira ngo duhishe ibintu. Umuntu wakoze icyaha aba agomba kukiryozwa, cyane cyane noneho ku mwana wanjye. Umwana wawe Ariko ni reka, umwana wawe. uretse. Yego. Wibagiwe ko ino mitungo ari iyacu, ari iyanjye na murumuna wanjye. Namwatse none nazanye nemerewe ye murumuna wanyu kuza kuba hano. Reba ibintu ihanuriye none ngo nta nubwo mushaka mufungishe None se, ibyegera. Mama Kesi, twumvikane. Urabona nibamufunga birakuraho ko yamuteye inda, ahubwo dushake ubundi buryo ki twakemuramo ikibazo. Oya, ni ugushyigikira ibintu bibi. Oya, ni bibi, ariko nese tubigenze gute? Ni umwana wawe, ni umuvandimwe. Kwanza, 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 Ni kwanza. umuvandimwe. Sinakwivanga mu bintu byanyu. Ibyo bintu ntabwo Sinakwivanga mu bintu by'abavandimwe, nanjye nigendera, Ntabwo nshaka mushyigikiye. kugenda. Mama Kesi! Garuka. Twumvikane, ibyo bintu ntabwo ari byo. None urabyumva gute? Urabona bafunga murumuna wacu? Injira nta kibazo. Umeze ute se? Sawa. Uzi ko watumye ntegereza cyane. Ya, murihangana gato. Umva rero ugira bashaka gukinisha. Hano hari akana kari hano. Ni akamukuru wanjye. Kandi mukuru yarambabaje cyane. Uri kubyumva? Yeah. Yafashe imitungo ababyeyi badusigiye ayishakamo umugabo. Ubu tuvugana ikigabane cyane cyose baragifashe nta kintu na kimwe mfite muri make. None rero nshaka kwihorera nkoresheje kariya kana. Nshaka umfasha ukakamfatira ku ngufu. Ukanca amafaranga ushaka yose tayari kukwishyura. Bo. Iyo deal ndayikora rwose. Ariko ni 200,000. 200,000 kuri njye ni make cyane. Ndagushyiriraho senkari unkorere ikintu umva umbabaze ku buryo hahandi ndibuze kunezerwa kugira ngo nkongeze. Uri kubyumva? Ni ukuvuga ngo niba wampamagaye ngo mukorere akazi, ni uko wari wizeye ko ndi bugakore neza. Oya, niba utaragakora nashaka n'undi. Oya, ntugire ikibazo, ndagakora rwose. Wowe icyo ugomba gukora ni ukunkorera akazi. Sawa. Ese bro bite? Ema, umeze neza? Ntaribi. Ewa, wari ubuzeho mani. Reka wowe ejo bundi narakubuze mani. Wamburiye heza? Narakubuze kabisa. Ejo bundi kwa kangahe ema? Rero mwana hari akabazo kari kabaye muri famiye, ngiye kubona mbona barampamagaye. Usanga ni ibintu by'ubufu nyine biri aho gutyo tu. Urebye ko ni nkaho byacyo, ariko nta nubwo byanakemutse neza, ni ibintu biri aho tu. Mani rero ntabwo ubizi. Mperuka kubona ikindi kiraka mani. Kagira inkuru. Nyuma ya wa muntu utwishe? Nabonye ikindi kiraka. Sure. Turo none sure deal man. Ariko njya nkwemera. Dufitemo pesa noneho za danje. Ako kantu usa na sosha. Ndumva bavuga neza. Wowe rero umva mubwira, urumva? Noneho ntabwo ari ukwica umuntu wa kintu. Urumva? Ni akana nyine nzagenda nkubite tata. Ni ukugakoma mani ku kuntu tu. Uzagahata amabya mani. Subizi sibari nge ntago nagahereza kari. Bakambarira yanjye. Maze aruko nanabiko. Diru nyirimo. Nambikora bataranyishyura nkanswe baranyishyura. Ayo se wakintu. Amafaranga nayubusa. Ya kabisa. Nayubu nayangaye. Mani diru se. Happy mani karani diru yanjye. Ese mani uzagakomera heza. Wowe wabo tu. Sure. Ni mama gutya nyine yagize gutya baramumpasha. Aha, aho ni fresh. Niba harimo akantu ni sawa kabisa. Ariko uwahamagara Vanessa mwumva ko ariwe kesa ari koko. Alo? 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 Bane bite? Makuru? Ndi mukuru wawe wanze. Bitwaye iki se wenyine ko utampamagaye? Kubera iki? Aha, ndumva mbwira nabi. Basi se Kesa ari iwawe? Se waretse kuvuga nabi muvandimwe? Okay. Ubwo nyine niba atari iwawe, bye. Mbese mama Kesi? Nk'ibisanzwe. Nanjye urugendo rwagenze neza, ariko nyine ndacyashakisha umwana wanjye. Gusa hari abantu navuganye nabo bambwira ko bashobora kuba baziho Mike yahungiye, ngo hari abarara bagenzi be bamucumbikiye. Ubwo rero nawe nshaka guhamagara ubuyobozi bubwire niba bwashaka ukuntu bumufata, ubundi ibintu bigasobanuka bikajya ku murongo. Icy'ingenzi ni umwana wanjye, nanjye ntabwo bindeba. Ariko mama Kesi, Nshakira umwana, ibyo uzakora ntabwo bindeba. Ziba cyangwa se ngukureho umutwe. Ikizi ikizi reka mpande ngo dukore umutima, dukore umuti wa kivaye mubwire nyine uyu mwana usigaye wa wundi wa murumuna wanjye mwana. What? Niwe. Uwasuzagirwa n'umunsi. Wapi mwana, njyewe mwana ushaka ko duhangana? Duhangane nyine. Ntabwo mukoraho. Ndamukoraho. Umva, ntabwo mukoraho. Action. Papa Kesi, mbona mwimitsi utishimye? Tonde wana. Murabona? Tonde. Fuck you. Cya muratukana. Muzajya mu ijuru ndi kubona nzinjyana. Twagiye. Stand by. Mode. Uri icyuki. Action. Papa Kesi yasetse byore. Kiriya Kandi hari hano birababaje hano.